Ibihe byiza nshuti bakunze ibikerekezo TV mu bice bitandukanye bigize isi muhereriye mu bihugu byose bitandukanye tubaha ikaze mu makuru ku buryo burambuye ashingiye kuri izi ngingo. Hari umusore watanze miliyoni 15 z'amanyarwanda ngo ase n'igipupe ari mu gahinda ko kubura umukunzi we. Muraza kubibona byose muri aya makuru, muraza kubona amafoto ndetse n'amashusho abigaragaza. Hari umugabo wavuze yuko ngo uko n'ubundi aryamana n'igipupe ngo byatabaye urugo rwe rwari rugiye gusenyuka, ndetse ngo ibi byamaze kuba agatangaza bitangaza benshi. Muraza kureba n'intare yafotowe iri konsa icyana cy'ingwe. Ni amakuru atugeraho ku buryo burambuye, amakuru dushimira ko mukunda muri benshi, dushimira ko twabanye mu makuru yatambutse. Ni amakuru yabanjirije aya ngaya nyine, tugashimira n'abantu bagenda badereza umusanzu mu bitekerezo bitandukanye mugenda muduha kugira ngo tumenye icyo tubagezaho mu masaha ari imbere, kandi tubifurije kugubwa neza mugira ubuzima buzira umuze. Ni ibingibi nyine tugiye kubaramburira ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Hari umusore witwa Honza Simsa ari mu gahinda kenshi cyane ko kuba yarabuze umukobwa wamuha urukundo nyuma yo gutanga akayabuka amafaranga y'umurengera kugira ngo bamuhe isura nk'iy'igipupe. Yatanze amafaranga n'ubundi angana n'ibihumbi 15 by'amapawundi angana na miliyoni zisaga 15 tuyashyize amafaranga y'u Rwanda kugira ngo hose n'igipupe cyakunzwe cyane kizwi nka Barbie. Uyu musore yavuze yuko ngo n'ubundi abona bigoye cyane ko ari umukobwa wamuha urukundo kubera ukuntu yahinduye umubiri we. Uyu ni umusore w'imyaka 26 yavuze yuko ngo ari umugabo n'ubundi uhamya, ndetse ko n'ubundi ari umugabo uhamye. Avuga yuko ngo abakobwa bamukurura ariko ngo nta mukobwa uremera ko bakundana. Mu rugo uyu musore aba yambaye imisatsi isa n'igipupe yahinduye amaso nka ya Barbie, ndetse yambaye n'inkweto z'abagore kugira ngo n'ubundi ase n'igipupe. Bwana Hanza uyu nguyu ni Simsa byamuteye kuba yatanga n'ubundi ibingana na mililitiro 90 z'imiti ihindura isura kugira ngo babimushyire ku mubiri, ndetse ibindi babimushyiremo imbere. Honza ukomoka ahitwa Bruno ngani muri Czech Republic yagize ati njyewe nshobora kwambara gutya, ndetse ngo ikindi nanone njyewe nkihindura muri ubu buryo, ariko muri kamere yanjye ndi umugabo kandi nkururwa n'abagore, ariko abakobwa bamwe na bamwe bagira ikibazo uko nsa kuko ngo abandi birabacanga. Ndi njye nyine ariko meze neza. Ati ndakwifuza ko umukobwa rwose waba ubishaka, ndakwifuza ngo uze dukundane. Ati ndifuza n'undi mukobwa twatretana, ndetse nakwihindura nkawe, ndetse ngo ibindi nanone icyo nakora naba nsa nka Barbie. Nakundaga cyane cyane uko nasaga kera nk'umugabo, ariko ngo n'ubu ndishimye cyane ko kandi nzakomeza kwibagisha maze nihindure. Honza yatangiye kwihindura muri 2017 kubera urukundo akunda umunyamideli witwa Candy Charmzy, ari nayo mpamvu ngo yahisemo kwihindura nk'igipupe nk'uko ngo uwo mugore n'ubundi yabigenje. Honza yagize ati njyewe buriya ikintu icyo gihe nashakaga nambaraga nk'abandi bahungu, ariko ngo nahoraga nibaza ko icyo nakora kugira ngo nse n'abagore. Ati nafashe umwanzuro wo kwibagisha nsa nk'igipupe kugira ngo n'ubundi ikindi nanone cyabiteye nuko haza ibyo mfiro byanjye kuko nkunda abakobwa basa gutyo, ndetse nafashe umwanzuro wo kwihindura nkabo. Uyu musore kandi yamaze imyaka 3 yihindura, ndetse ngo yamaze kugera ku rwego ahinduka neza nk'igipupe nkuko muri kubona n'ubundi kuri aya mashusho. Ni uko nguko n'ubundi asa uyu umunsi. Twerekeze ku yindi nkuru. Ni inkuru nayo iri kuvugwa muri aya masaha. Hari umugabo wavuze yuko ngo yatangaje uko aryamana n'igipupe, ibingibi byatabaye urugo rwe rwari rugiye gusenyuka maze bitangaza abenshi. Uyu ni umugabo ukora ibipupe byifashishwa mu gukora imibonano mpuzabitsina witwa Dr Sergi Santos ukomoka muri Espagne. Yatangaje yuko ngo ibingibi byabaye maze bigatabara urugo rwe rwari rugiye gusenyuka kuko ngo yitabazaga ibi bipupe n'ubundi mu gihe cyo gutera akabariro. Ikindi nanone ngo uyu mugabo yavuze yuko n'ubundi ibi bipupe byamufashije, ndetse ngo Dr De Santos ndetse n'igipupe icyabaye nuko ngo kimufasha gukora imibonano mpuzabitsina iyo umugore we adahari. Yavuze yuko ngo ibi byatabaye urugo rwe rwari rugiye gusenyuka kuko ngo yabyitabazaga iyo umugore we yabaga yanze ko batera akabariro. Uyu mugabo yavuze yuko ngo inshuro nyinshi ngo
yajyaga ashwana na madamu we Maritza Kisamita Kiyi bapfa ngo ko yanze ko baryamana, maze ariko ngo kuri ubu ngubu byagiye nka nyomberi, ahubwo ngo ahita yegera iki gipupe maze yikoreye kikamumara agahinda. Uyu Santos yavuga yuko ngo amaze imyaka 16 ndetse n'umugore we, gusa ngo ntabwo byari bigishoboka iyo igipupe ngo yaremye akakita Samantha kitaba gihari ngo kijye kimugoboka, mu gihe madamu ngo nta bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina yabaga afite. Dr Santos yagiriye inama n'ubundi abagabo, aravuga ko nyine benshi bagomba kuba bagana ibi bipupe bibafasha gukora imibonano mpuzabitsina. Aravuga ati aho kwirirwa n'ubundi mushwana n'abagore banyu ngo mupfuye yuko ngo babangiye, muzaze mugure ibipupe. Nubwo uyu mugabo yavuze yuko ngo yakoranye imibonano mpuzabitsina n'iki gipupe, ndetse ngo na madamu we yemeza yuko ngo nta bibazo yabigizemo, ngo kuko ngo yatangarije abanyamakuru ko umugore we yisunze igipupe, n'ubundi ahangaha ngo ni igipupe ngo cy'ikigabo ngo imaze ngo yahita asaba ko ngo n'ubundi batandukana. Ngo ibi bipupe n'ubundi byihagazeho, ndetse ngo no kurusha inkwano wagatanze ku mugore, kuko ngo icyama cye kiri kugura ibihumbi bigera kuri 2 by'amapound ugasaga miliyoni 2 z'amanyarwanda, mu gihe igenze kigura ibihumbi bigera kuri 5 by'amapound. Ubwo nuva ko byo byagira muri miliyoni zigera kuri 5. Avuga yuko n'ubundi ngo ibyo ngibyo ari ibintu bisanzwe bibaho. Gusa abantu benshi cyane bakomeje gutanga ibitekerezo, bavuga yuko ngo ibi bitagakwiriye, kuko ngo burya ngo habaho kwihangana. Ibi ngibi benshi bavuze ko ngo ari uburyo ngo butanameze neza, kuko batangarije ibitangazamakuru yuko ngo bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu, ariko mu by'ukuri ababo babikoze bavuze yuko ngo ntacyo bibatwaye, kuko ngo n'ubundi byagaruye amahoro mu rugo rwabo. Twerekeje mu nkuru zirebana n'ibinyabuzima. Nk'uko mubibona hari intare yafotowe iri konsa icyana cy'ingwe. Iyi ni intare y'ingore yo mu cyanya cyo mu gihugu cya Tanzania yafotowe irimo konsa icyana cy'ingwe. Iyi ntare yonkeje iki cyana nyine, ni ukuvuga ko ngo yirindaga ngo icyagihungabanya. Ni ubwa mbere ibintu nk'ibi bibayeho. Izi nyamaswa, intare nyine ndetse n'iki cyana cy'ingwe, byabonywe na Job van der Rinde ubwo yari mu nzu icumbikira abagenzi cyangwa se icumbikira ba mukerarugendo ya Ndutu Safari Lodge mu gihugu cya Tanzania, mu gice cya parike ya Serengeti. Ahangaha ngo iyi ntare idasanzwe yahawe izina rya Naskitoku. Ahangaha ngo ifite imyaka 5 kandi ngo igendana mu ijosi icyuma cyitwa GPS cyerekana aho igeze. Ngo ifite ibibwana 3 byapfutse hagati ya tariki 27 na 28 Kamena. Gusa Dr Rick Hunter yakuriye abashinzwe gukurikirana ubuzima bw'ingwe ndetse no kuzirinda, yabwiye BBC yuko ngo n'ubundi ibyabaye bitangaje ko icyo yari azi ari uko ngo intare ishobora gusa kurera ndetse no konsa ibyana by'indi ntare, ariko ngo ibyo yabonye bitandukanye cyane. Atangaza yuko ngo n'ubundi ngo nta handi hantu namwe mu miryango y'ibikoko ngo yari yarabonye igikoko cyonsa icyana cy'ikindi gikoko, ngo kandi cyo mu bundi bwoko. Avuga yuko n'ubundi akenshi cyane ngo usanga intare z'ingore arizo zica n'ubundi ibyana zikabyica, maze ngo iyo bihuye ngo kubera ngo kurwanira ibyo kurya. Aha ngo biratangaje ko rero ngo wabona intare yonsa icyana cy'iyindi inyamaswa. Amagambo uyu mudokteri yakomeje atangaza aganira n'itangazamakuru ndetse n'ibindi byamusuye nyine n'ibitangazamakuru byo mu buryo bwanditse, televiziyo, amaradiyo ndetse n'ahandi hatandukanye n'abakoresha imbuga nkoranyambaga. Yagiye avuga yuko n'ubundi ngo iyi ntare y'ingore yiswe Naskitoku ngo ifite ibyana byayo bingana nk'iki y'ingwe, n'ubundi iki kingo nyine bifite hagati y'ibyo mweru 2 cyangwa se 3. Gusa ngo iyi ntare kandi ngo mukorera iki cyana ngo kingwe iranakirinda ku buryo ngo nta kintu na kimwe gishobora kugikoraho. Ibi ngibi rero
abashinzwe gukurikirana urusobe rw'ibinyabuzima cyane cyane inyamaswa nk'izi ziba mu birunga mu mapariki atandukanye ndetse n'ahandi bavuga yuko ngo ibi bitari bisanzwe bibaho gusa ngo n'ibya mbere byabayeho gusa ngo ariko ngo biranashoboka kuko ngo intare ziri mu muryango nyine w'inyamaswa nini gusa ngo hari n'izigira ubuntu ku buryo ngo idashobora kubona indi nyamaswa bibana mu ishyamba ngo igize ikibazo cyane cyane nk'utu twana tubari dutoya tutazisagaririye ariko ngo umunsi ukuri ku bijyanye n'amaraso y'izi nyamaswa ngo ntabwo bikunze kubaho kuko ngo ahubwo ngo akenshi cyane ngo usanga ziri mu muryango w'ibizirana ariko uyu munsi ibi by'iki cyana cy'ingwe cyonkejwe n'intare byatangaje abantu benshi reka dusubikire ahangaha nshuti bakunzi b'icyerekezo TV turabakunda kandi tubahoza ku mutima kandi subscribe like share ndetse na comment maze dusangire dukomeze dusangire ibyiza n'ubundi bigenda bitugeraho mu makuru atandukanye ibyegeranyo ibiganiro ndetse n'ibindi byiza bibera hirya no hino ku isi Imana ibarinde.